turagarutse rero mu gice cya kabiri cya Morning Live. Ikaze Jean Marie, murakoze cyane, umeze neza? Turaho hepfo mumeze sawa? Turakomeye, turamenyereye. Iyi nta kundi gahunda se yo kuguma mu rugo cyangwa se gukorera mu rugo ibageze? Twari tuzi ko uyu munsi tujya mu ntara, none babihindiye. Hari abakozi twari kujya gusura bafite bagize ibibazo bitandukanye mu bihe bya Covid, twari kujya guhura n'abakoresha babo tukareba uko bintu mukajya kuri tere, none mukavuga muti hari ukuntu n'ubundi tere bakora inama ya distance bahanye intera metero, ariko abantu twumva ibibazo cyane kuko harimo ibibazo byinshi mu bucukuzi bitewe na Covid, n'uburyo abakoresha babyitwayemo, n'uburyo amasezerano bafitanye yagiye acikamo kabiri, ku buryo dukeneye kongera, turimo kujya kubaka system ituma habamo ubumwe hagati y'abakozi n'abakoresha. Rero twabyutse tubona itangazo nyine, namwe mwabaye etone nk'abandi bose, twabaye etone ubwo nk'abamotari n'abandi bose, hari n'abatarabimenya. Nshinze tuva mu kiganiro mu kanya mu cyo cya mbere bavuga bati byagenze bite, byasubitswe se, ariko tukimenya amakuru. Ubundi bicungira ku bamotari mu gitondo, iyo bandi batagenda ubwo inkuru iba yatambutse. Okay, tugarutse rero mu biganiro byacu bya buri munsi bijyanye n'abakozi n'abakoresha. Kuri uyu munsi turareba uruhare rw'umukoresha mu kubaha amasezerano y'akazi mu gihe cya Covid-19. Ngira ngo kuva Covid yatangira, njye nawe na Karera, groupe yacu turi batatu, twakiriye ibirego birenga nk'icumi by'abahagaritswe mu kazi mu buryo bunyuranyije n'amategeko, bitwaza Covid, aheruka guhembwa mu kwa 12, nta contract afite, yafite ni verbale iletra hawe imusezera ku kazi, ntivuga igihe azagarukira. Ejo ndani niyo twakiri ni inkuru twasomye y'abacukuza amabuye y'agaciro, nabo baje birukanwamo n'abandi bitwaje yuko nyine babarusha se uruvugiro cyangwa se amafaranga. Aba ni abagatsibo byashoboka? Ewani kese ni ndende cyane, ni ukuvuga ngo iriya yo nimuyinjiramo, twayinjiyemo nimba rero muri iriya kese ngira ngo ni byiza. So ubundi uruhare rw'umukoresha cyangwa se uruhare rwa bosi mu kubaha amasezerano y'akazi bimeze bite mu buzima busanzwe, ndetse n'ubu Covid yaje imbogamizi zabaye izihe? Ya murakoze cyane. Wenda mbere yuko dutangira nagira mbashimiye nanone nshimiye BTN ku bufatanye isanganywe ifitanye hagati yayo na sendikarewu. Nibutsa abantu ko ikiganiro gikorwa na sendikarewu, sendikanirewu ni sendika iharanira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine na kariyeri, ikaba yaraje kureba uko muri urwo rwego mu gice cyo gucukuza bw'amabuye mu Rwanda abakozi uburenganzira bw'abakozi bwakubahirizwa. Tugakuramo akajagari kabayemo kuva bigitangira kuva bakigeramo, hanyuma tukareba ko abakozi bagira umurimo unoze bagakora ibintu byose biri ku murongo, hakabamo umwe hagati y'umukozi n'umukoresha, umukoresha kubaha ibintu byose bireba umukozi bijyana n'itegeko tugenderaho ry'umurimo mu Rwanda. Ni rishyashya ryaje uyu munsi wa none dufite kuva mu 2018, bityo gushyira abakozi ku murongo, kubarengera, kubafasha gutuza no kubafasha kubaha akazi nabo ubwabo, bigatuma umusaruro wiyongera ku mukoresha nabo ubwabo bakunguka, ariko n'igihugu cyane cyane kikunguka kubera ko ni urwego rukomeye cyane ruzana rufite uruhare runini mu bukungu bw'igihugu. Muzi ko dutangira byari ku rwego rwa kabiri, unkeka ko rwakombye kuba ari urwa mbere kubera ko ubukerarugendo rufite ikibazo muri kino gihe kubera ibibazo twagiye tubona. So uko rero twatangiye dusanga abakozi birukanwa mu kajagari, dusanga abakozi binjira mu kajagari, dusanga abakozi bavamo uko bashaka, dusanga abakozi bagirana ibyago mu bucukuzi bakabafata nk'aho bakoraga isida bakabita abajura. Yego. Kugeza ubwo dukoze ubuvugizi ahantu hatandukanye, hasohoka amategeko arengera abakozi bakoze isida, na minisiteri y'umurimo izana amategeko mashyashya tureba uko tuyakoraho ubuvugizi, tuyahuza n'ayacu. Ikigo cy'igihugu cy'ubucukuzi nacyo kibigiramo uruhare. Twari tugeze ku rwego mu by'ukuri mbere y'uko Covid iza, aho ibigo abakozi batangiye gusubizwa agaciro kabo mu bigo, abakozi batangiye kubona amasezerano y'akazi. Twari twarabisobanuye ubushize, abataragiraga abakozi batangiye guhemberwa ku makonti, aho guhemberwa mu ntoki, abakozi batangiye guhemberwa ku mabanki, guhembwa hashize ukwezi, aho guhembwa buri wa gatandatu. Twari tugiye ku rwego nibura nka 70% tumaze kugera mu gihugu cyose, tumaze kubyumvisha abakoresha, twarabahuguye abakoresha n'abakozi, twarakoze amahugurwa menshi cyane abakozi mu burenganzira bwabo, aho byari bigeze ku rwego rw'umukozi umuntu amuhagarika
akamenya ko urabona muri mine mu bucukuzi habamo uburyo umusupervisor ashobora guhagarika umukozi kuko nk'ahantu wenda bitewe n'inzego za hano wasanga nawe ufite agace ushinzwe ukirukana umukozi kandi hari boss mukuru n'urugero yego so bo ku buryo umuntu wese yirukana gundi muri mining mu bucukuzi ntagira icyo uvuga na boss yakurukana ntugira icyo uvuga kandi nafitiye n'amafaranga ntugira ko birege sendikaro yaje kugira ngo igarure uwo muco w'icyo bita isano hagati y'umukozi n'umukoresha icyo bita umurimo umurimo ni iki uhuza abande ukora gute mu Rwanda yego ngoko rero ko twaje muri sendika byari maze kugarura ibintu ku murongo abakozi batangiye kunezerwa twaraguriye abakozi mu kazi birukanwe nabi twarayishije abakozi ibyo batabahaye by'imerekezo cyangwa indishyi do aha ni maze twagiye tugira mu nkiko twarabwira umukoresha inama bikaba byari byaranze ariko tubishyira ku murongo turanadutsinda ariko ntabwo tuba tugamije imanza ahubwo twazanye cyane cyane umuco w'ibiganiro rusange cyo bita social dialogue mu kazi twari tumaze kubigeza ku rwego rukomeye cyane birumvikana ko ibi y'abantu batangiye badafite amasezerano bakora mu kajagari nibyo bita guhindura mindset mindset kumukoresha utinya ibyo bintu by'amasezerano n'imisoro utinya kuba yahura n'ingaruka mindset ndabyita imyumvire mu Kinyarwanda mindset kumuturage wabayeho kera yicukurira agatahanayo akanywa akaryama agaje gushaka yandi cyokora kazapfa gutyo twageze naho dufata inganda zikora ibintu bikeneye mu Rwanda tukorana amasezerano kugira ngo umuturage tumuheshe ibintu by'ibanze ku ideni ajya byishyura mu byiciro iby'ibanze tuvuga ni kuryama kuri matora ukagira izifite amashanyarazi twakonye na Rwanda form mu episode n'amasezerano kugira ngo barara ahantu haka baryamire kuri matora twabonye iwe n'abakopa abaturage abacukuza amagare kugira ngo ugiye gucukura utarushya cyane unatahe karuruhuke ibyo gusaza bikagaragara gatanga n'umusaruro rero kuko n'umusaruro akanaruka kiri kare turimo gukora amasezerano mu Rwanda rw'amabati ngo turi ukuntu ubona n'amabati yo babasakarire ibi bintu byombi bifite mu cyaro mu cyacu cyo mu Rwanda ushobora guhita witwa umukire ubundi bitwa abakire ko ntibigaragara inyuma kuko bayabona nabi amafaranga barayabona ariko bayabona nabi bituma barayakoresha nabi ku buryo dushobora kugura nk'amabati 100,000 cyangwa 500,000 uko cyangwa bayagura n'akabanza kuko bura gatandatu noneho ntibandabona n'amasezerano akazi ngo ubone amafaranga bituma yiheba mu kazi ke ka buri munsi so rero covid ijya kuza yasanze twari twarubatse iyo sisiteme tuyigeze kure n'ubufatanye n'inzego zitandukanye zo mu Rwanda covid zitunguranye twabivuze kenshi cyane ije itunguranye abakoresha bamera nabo naho bakoze reaction babyitwayemo mu buryo uko byumva atereka imiti mpagarika abakozi reka mbenetse guhemba ati guhomba ko ntangiye guhomba agahita byita uko yahombye agahita yumva ko icyorezo cyaje cyateye yibagiza ko hari itegeko risanzwe ririho ry'umurimo kandi ritakuweho yego so itegeko rikiriho rero uraryubahiriza kandi nde nubwo haba hari ibibazo byabayeho mu gihugu cyangwa ku isi yego so kufatanya n'impande zombi na ministeri y'umurimo hagiye haba ibiganiro bitandukanye twarabivuze kenshi cyane muri covid cy'umukoresha yasabwaga byari uguhindura attitude akashaka ukuntu yunga ubumwe n'abakozi be bakifatanya muri ibyo bibazo ariyo mpamvu guhagarika umukozi cyangwa kutamuhemba hari benshi hari abatarabahembye turabavuganira cyane barabahemba hari ababahembye kugeza ku 19 igihe itangazo ryasohokaga turabavuganira bageze ku kwezi kose baraguhembera kandi ubwo buvugizi twabukoraga dushingiye ku iteka rya minisitiri mu mateka yaramaze iminsi asohotse hari ibyo bita amasaha yo mu cyumweru irivuga ko iyo habaye ibintu by'ibiza umukoresha ahagarika abakozi akababwira guhagarara abahemba ukwezi kose ya minsi yari isigaye bakazayishyira mu masaha y'ikirenga bazajya bakora igihe bagarukiye mu kazi yego ibyo rero twabishingiyeho tubwira abakoresha ko bagomba guhemba abakozi umushahara wose w'ukwezi abatarabikoze ubutirimo imishyikirano yo kugira ngo amafaranga asigaye bazayabasubiza yego ikindi twakozeho ni ukubagira inama tuti aho kugira ngo abakozi bazagutere niba nta kindi kintu wakora gisigaye nta bushobozi ufite bwo kubahemba gendera ku ngingo ya 21 y'iri tegeko ubashyire mu byo bita muri chômage technique suspension yego chômage technique ni ibintu ukora ugashyira abakozi mu gusesa mu gusubika amasezerano mu gihe kitarengeze iminsi 90 amezi atatu ubu barabikoze bamwe barabikora ariko guverinoma y'u Rwanda ibwira abantu ngo nibasubize abakozi mu kazi 50% kubera kubahiriza
intera basubiye 50% ubu dufite ikibazo n'impamvu dushaka kubivuga muri kano kanya abakoresha bazanya agace kamwe k'abakozi bakagumisha mu kazi akandi karicara ubutugiye ku murukwezi ngira ngo kwanashize so noneho rero mu kusubiza abakozi gutyo mu kazi bimeze gutyo biza gutuma hari abakozi bicara badahembwa nabo bakavuga bati nako dufite amasezerano y'akazi ni muduhembe ni ukuvuga ngo naguciye mu jambo muri ya 50% yagombaga kuza hari abaje ntibasimburana na bagenzi babo ahubwo baje pour debo barahaguma nimba wari bukora uyu munsi ngiye nkakoresha uwumaze ukwezi ukora nge sindasubira mu kazi ibyo rero byatumye dusaba abakoresha mu buryo butandukanye tuti ibintu byose ukubera ko umuco guverinoma y'u Rwanda iri mu gutoza abantu kuva Covid yatangira mwarakurikiye ibiganiro bitandukanye abaminisitiri bagiye bakora batandukanye inzego zitandukanye turi mu muco gufatanya cyane kugira ngo dutatanye imbaraga turi no muco wo kurushaho kwerekana ubumuntu yego kuko itegeko ririho ariko nanone iyo yishyize mu bikorwa cyane usanga rizica imyumvire y'abantu kuko icyambere kihutegwa nuko umunyarwanda abone icyo ashyira mu nda abaho abanza kubaho so, yego tubira bakoresha ati mwebwe mufata abantu 50% mubaho ibyumweru bibiri mufata abantu 50% basigaye mubaho ibyumweru bibiri bityo nyuma y'ukwezi ni gushira abantu bose mubasaraganya amafaranga havuka ikibazo byensiri kubakoze bavuga bati nubwo nakoze ibyumweru bibiri ni uburenganzira bwanjye bwo guhemba ukwezi kose kuko nta sinihagaritse mbishaka yego hakaba ikibazo cyo kubasobanura ko ingingo ya 36 y'itegeko tugenderaho ry'umurimo ivuga ko umushahara w'umukozi igihembo cy'umukozi kijyana n'umurimo wakozwe ibyo nabyo turabibumvisha tugerageza kumvisha ko umukoresha yari afite uburenganzira bwo gushyira muri shomaje tekinike yego amezi atatu uyu munsi wa none turajya dukoma urusyo umukoresha afite uburenganzira bwo kukumaza igihe muri shomaje kandi nta wamurega none turimo turanegosiya ngo nagarure asaranganye abakozi kugira ngo utajye muri shomaje itaguhemba hanyuma bigende neza icyo rero cyagaragaye muri ino minsi dushaka kugira ngo dukangurire abakoresha ubu twahiriye mu kwa kane mu kwa gatanu twatangiye ukwezi kwa gatandatu hasigaye amezi atatu ku buryo hari abakozi bakiri muri shomaje tekinike yego kimwe cyabayeho ni igiki dushaka kubwira abakoresha kukitondera iyo ushyize abantu muri shomaje tekinike mu ngingo ya 20 na kabiri y'itegeko tugenderaho ugize abakozi muri shomaje tekinike barakubwira ngo uburenganzira bw'umukozi wagiye muri shomaje tekinike cyangwa wahagaritswe kubera isubiko ry'amasezerano y'akazi umukozi wahagaritswe kubera impamvu z'ubukungu na tekinike kuko shomaje tekinike iraba yamara kuba ikarangira amezi atatu yarangira batagusubiza mu kazi bakaguha ibyawe imerekeza zivuye mu ngingo ya 31 ukigendera abakoresha benshi rero barimo kubitiranyije gusubika abakozi harimo wenda nabo batashakaga yego bakagenderamo uyu munsi wa none barimo kwangaje abandi bakozi bashya birengagize ibintu bibiri hari n'abasezereye abakozi babaha utwabo bati mwigendere ariko tubasezere kubera impamvu z'ubukungu na tekinike so ku bice byombi gusezerera umukozi ku mpamvu z'ubukungu na tekinike wa mukozi mu ngingo ya 22 afite uburenganzira busubizwa mu kazi iyo habonetse umwanya w'akazi mu gihe atarashyira amezi 6 yego kitwara kivuze ubu munsi wa none turaburira abakoresha bafasha abakozi bakabahagarika muri covid uburenganzira bwawe kwandika ibaruwa ushingiye ku mpamvu z'ubukungu na tekinike ukagabanya abakozi twigeze gusobanura uburyo kugabanya abakozi bigenda ushingiye ku mpamvu z'ubukungu na tekinike ibintu bigenderaho bine hari abatari gukurikiza ibiganiro byo kumukuru kuko hari ibintu bine hari gutura mu kazi amashuri imyitwarire mu kazi yo gufata asayinimenti ndetse n'inshingano ifite n'abantu ufunze mu buryo bwemewe n'amategeko kugira ngo
yo kuba yakwangaje abandi bantu ibyo abayishingiye ngo na kabiri y'uburenganzira bw'umukozi gusubira mu kazi iyo wahagaritswe mu kazi kwera impamvu z'ukunda technique hatarashira amezi atandatu yego ubwo ikindi icyo ni kimwe kirimo kuba ikindi kirimo kuba nuko mu kugarura abantu 50 mu kazi hari abantu batagiraga amasezerano y'akazi yanditse noneho umukoresha akavuga ati abafite amasezerano yanditse ubwo guverinoma yavuze ngo duhe abantu akazi admin musubize mu kazi abantu 50% kubera kubahiriza bya bindi byose umukoresha ati ngiye ndafata afite amasezerano y'akazi gusa iyo kriteri ntago ibaho kuko mu ngingo ya 11 y'itegeko tugendera ry'umurimo rivuga ubwoko bw'amasezerano y'akazi yego mu bwoko bw'amasezerano y'akazi bavugamo amasezerano yanditse bakavuga natanditse ubwabyo mwitegeko ijambo atanditse ribaho ubwo iyo nubwo ngo iyo dukorana hari amasezerano yitwa atanditse dufitanye ntago uzanyihakana kuko itegeko ryasohotse ryemera ko ijambo ngo atanditse ribaho iyo ni interpretation y'abantu bagomba kumenya kuko iyo bavuze ngo atanditse ubwo nyine amasezerano atanditse abaho ni verbal ni verbal ndagukorera uzampemba uzampemba noneho ariko bakavuga ko atagomba kurenza iminsi 90 nayo hari nayo imyaka 5 noneho rero iyi minsi 90 ishize mfitanye amasezerano atanditse ni ikosa ry'umukoresha yego so noneho ubwo iyo kini cya kabiri byagera hagati bakavuga ngo inyuma mu gihe cya nyuma cy'iyo ngingo baravuga ngo nyamara ikimenyetso icyo cyose cy'amasezerano cy'uko wakoreraga umukoresha kiremewe bivuga iki bivuga ko ahantu hose wanyuraga wikopeshaga wafataga akantu agakayu kazishyira wahembwe gitifa kubona kugiye mu kazi aho hantu intumwa z'abakozi zikabisinyira hari n'amafoto rega bafitanye na bosi message wamuhaye ngo imbere nakereye ndaza ntinze gatoya ariko baba ibyo email wamwandikiye ibyo bintu byose ututumye twerekana ko wamukoreraga kuko abenshi mu babingwa bona kwita abakoresha babingwa aguhemba mu ntoki kugira ngo ahishe ibimenyetso yego ari yaranja ku buryo nta n'ahantu sinye ko yabonye kugira ngo utazavuga ko wamukoreye akashi nta nikayi yuko mwaje ku kazi bihe ntayihaba agutegeka mu magambo gusa yego so rero itegeko ryaje rigerageza kubwira abantu ngo nimureke uwo muco umeze nk'ubufroderi ni ugukoresha abakozi umukozi ni umuntu nk'abandi yego uri umuntu w'umukoresha ukeneye umukozi ngo akazi kawe kagende neza yego so rero ibyo bintu byose twabwiye abakoresha uti iyo ntago ari kriteri iwagenderaho uvuga ngo abakozi bamwe nayo biciye ko nta masezerano mufitanye kuko niba kriteri uraba wagiye mu ngeso rikomeye nuko rero turimo kubwira abakoresha uti kuba uyu munsi urabona itangazo rya rihise abantu bari bazi ko bagiye kujya mu ntara cyane bose baba leta yawe hari gahunda nyinshi abantu bari bafite benshi cyane ejo ari inama ya kabinete kizasohoka mu nitu cyiza ntabwo tukizi yewe mfite na feeling ko kizaza kiri negative nkurikije kuri itangazo rya rero rije bwije ni 50-50 birashoboka yuko bakomora cyangwa ntibanakomore mu gukomora bashobora gukomora batabakozi social distancing ni mwongere mo abandi n'urugero yego cyangwa intara babe bahagaritse mu circulation lokale ariko tuvuge ibintu mu byerekeye umurimo aho kuri site aho imirimo ikorerwa muri mining mu bucukuzi icyo kwegera nacyo ntikirimo uko mbibona ariko wenda bazavuga bati bazajya bazatanga umurongo wenda ukuntu abakozi bakwiyongera kuko turi mu ntambara y'abakozi batarimo gukora kandi dushaka umukoresha basaranganya hari n'abagira akazi kadasimburwa cyane hari nka kontabure biragoye kuvuta ko ntabure babiri mu kazi ntibishoboka ntibahe ubwo ngo bahoraho so kandi nanone bavuga bati twebwe se ubu twarahagaritswe ntitwahagaritswe bimeze bite bari mu gihirahiro ariko turimo kureba kubwira ati abakoresha namwe nimubikore muri ubu buryo kugira ngo nubwo ayo mabwiriza ariho ariko itegeko ry'umurimo ntiryavuyeho riracyariho yego so nguko uko bimeze rero kugira ngo turebe ko tubwire abakoresha ati mwitonde mu buryo murimo kwitwara muri bino bintu kuko hari risike yuko abakozi ushobora kubakoresha ikintu ejo ukazasanga nyuma y'amezi atatu hari imanza nyinshi kandi turimo turinda imanza turimo gushyiraho umuco w'ikintu bita ibiganiro rusange mu kazi nibyo turimo kureba kugira ngo turebe ukuntu abantu bakumvikana hari n'abakozi bafite amasezerano yari kurangirana n'ukwezi kwa gatanu cyangwa kwa gatandatu cyangwa kwa kane yanditse ariko y'igihe kizwi ubu turimo kubwira abakoresha tu rero mufate kwa kwezi kwa yari kuzarangiza amasezerano mwongere ukundi kwezi gusimbura kwa kwezi kwa kane kubera ko kwezi kwa kane
abanyarwanda bakomaze bari muri confinement muziko twakomaze turi muri confinement kose rwose ya noneho rero kurangiye ni ukuvuga ngo kwezi ntago kwakozwe kandi mu masezerano mwari mfitanye wari kumukorera amezi tuvuga 9 yego ariko mu kwezi muri ayo mezi 9 hari ukwezi utakoze atari ku bwende bwawe ari ku bindi bibazo atari no ku bwende bw'umukore ku bindi bibazo ubu turi muri negotiation ngo ukwezi abantu bakubasubize kandi barimo kugenda babyemera aho gusoza amasezerano mu gatano bayagire mu gatandatu uko hari gihe batakoze hari ukwezi batakoze urumva rero ko byanze bikunze nyuma izo manza murimo muririnda byanze bikunze ahantu muzahurira nazo turimo tuzahura ariko tutashaka ko zibanye cyane zishoboka kubera ko ikintu nabonye mbere yuko mwe nkare umuza mukatubwira byinshi bijyanye n'amasezerano y'akazi cyangwa se n'imikoreshereze ya kontra ndetse n'abakozi n'abakoresha ni byinshi abakozi abakozi bakorerwaga batazi ko biri mu burenganzira bwabo hari n'ibyinshi abakozi ababose bakoraga batazi ko ari uburenganzira bwabo cyangwa se bari guhotera uburenganzira bwa bagenzi babo kuri ubu ngubu ndavuga ko wenda mumaze gukiza ababose benshi mubakiza imanza bari buzahure nazo kuko hari igihe uba ufite umukozi w'incakura agutega azi ko igihe runaka azakurambika hasi akagukubita amatofu avuga ati wowe rwose wabigenzemo nabi ariko ku rundi ruhande nanone hari abakozi bakiri guhohoterwa none n'ubu hajemo na covid wumvishe ikese y'igatsibo yo numvishe uyize ariko iriya kese uyikurikiranye usanga iyo binashoboka n'abantu bari bunakubitwe usanga ifite nyine uburyo iremereye ikomeye irimo imbaraga ugasanga wa mukozi wo hasi nta gihangayikishijwe no kuvuga ngo yasubikiwe amasezerano ahubwo n'uburenganzira bwe bwose bwagiye noneho rero ubu mwebwe inshingano mufite ndabizi ni ukurengera umukozi n'umukoresha kuko n'umukoresha nari musigare mu nshingano zanyu ariko noneho n'iyi covid yajemo n'aya masezerano no kuyubaha no kuyubahiriza murabona kino kintu kizashoboka mukurikije na crise economique izakurikira nyuma ko covid-19 irangiye wenda reka nkosari gato mbere ko nsubiza ubu ni inshingano za mbere za sendika no kurengera umukozi yego niyo mission principale iyo ugeze hagati uri muri icyo gikorwa cyo kurengera umukozi ushobora gusanga umukoresha nawe ari mu gihirahiro kigusaba mu bunararibonye bwawe nka sendika kumufasha kugira ngo icyo gihirahiro kitamugusha mu kibazo cyo kuzajya mu manza kubera ko abakozi babiguyemo yego aho ubona ufasha umukozi koresha wamufasha ukamujyana inama z'uburyo ikintu yakivanamo kandi atanyujije amategeko ku bufatanye bwiza dufitanye na Rwanda Mining Association ubu mu by'ukuri ntago duhugura abakozi gusa yego ubufatanye bwiza dufitanye na n'ikigo cy'igihugu cy'ubucukuzi na Rwanda Mining n'ishyirahamwe ry'abacukuzi mu Rwanda iyo tugiye gusobanura amategeko agenga umurimo mu Rwanda twahisemo kujya dufata abakoresha n'abakozi tukabahugurira icyarimwe kugira ngo nk'ibyo waruvuze bamuge n'ibyo gutegana umukozi atamenya ko aho imitego iherereye akazatega bosi cyane bosi akazashiduka arimo yarakoze ibintu atazi ko byishwe n'amategeko kandi uzongera ugasubira inyuma ukajya guhuza bosi n'umukozi mbere yuko binanirana ukajya mu nkiko birutwa rero twasanze ibyiza rero kugira ngo tubahugure bombi icyarimwe mu by'ukuri twarabahuguye n'ubu impamvu tuza ahangaha no gusobanurira amategeko no kubwira abakoresha bose ko duhari no kubwira umukoresha wose ubikeneye rwose turagenda tukicarana tukamufasha hari n'igihe bakeneye kugabanya abakozi ariko atazi ukuntu azabyitwaramo yego akaguhamagara ati sendika nimuze mumfashe dore ibintu byanjye byatangiye kuzamba nta mutungo mfite ariko ni gute nakora bino bintu ku buryo birangira icyo gihe tukicara n'imaze abakozi kuri site kuri aho bakorera abaduhagarariye abo ngaho ma komite tuba dufite n'umukoresha tugasasa hasi yego tukabwizanya ukuri icyo gihe rwose umukoresha ibintu bye bigenda neza kandi akihuta muri businesses yego hari igihe umubosa babona ati ndimo ndabona nk'umeza zanatari imbere nta bushobozi mfite bwo kuba natunga abantu bakoze ariko muri aya ngaya turimo nabahamumirekeza bakaba bagenda bazongera kuzamura umutwe nyuma nkabasha kuba nagera gute n'abana hari n'igihe tugenda wenda mu kanya barabaza ibibazo ni mubaha umwanya hari n'igihe tugenda tukabwira ati rero kuki tutahitamo inzira yo kugabanya umushahara ku bakozi ubyemera agasigara utabyemera
ukamushyize muri shomaje unategura neza neza ko shomaje nirangira uzahita umuhemerekeza ze yego ubu nizo nzira nziza urabafasha kuko itegeko ukuntu iba riteye umukoresha ntagira umwanya wo kurisoma yewe n'umwungirije hari ugiye bagira umuco wo ku abakoresha benshi dufite ikibazo mu Rwanda cy'ababungirije cyangwa se n'abajyanama babo kugira umukoresha inama ushaka kumushimisha kandi ntago ari byo yego iyo umukoresha umugira inama rimwe na rimwe ishobora no kumubabaza kubera ko umwereka aho azagonga urukuta rw'itegeko abantu benshi rero kubera ko busaba ayo adashaka ibintu ushinzwe kumugira inama uri nka human resource manager ushinzwe abakozi cyangwa uri umunyamategeko kumugira inama ajye bita barigo advisor ugasanga ntarimo kugira boss inama amwereka ingingo zizagonga umwanzuro agiye gufata kugira ngo bimurengere abenshi bagahitamo kwicecekera akituriza akenshi abitinyuka n'abantu bakuze abasaza benshi nabonye mu makampani ya mining agira umukoresha inama tudo ibintu ntabwo bizacamo yego ariko abantu bakiri bato bose bakishakira umugati bacuceka ati bose ati nta kibazo yego you know ugasanga rero ibyiza nuko twabafasha tukabahugura tukareba ukuntu abakozi bigenda byaba byiza tuti mugabanye umushahara hanyuma mu propose abakozi umukozi ni uburenganzira bwe bwo kwanga umushahara wagabanyijwe yego ni uburenganzira bwe kandi umukozi wanze kumugabanyiriza umusahara ntabwo umwirukana iyo umwirukanye iyo wirukanye umukozi ubusheshe amasezerano mu gihe bunyanyije amategeko uwo yitegure kuzatanga indishyi zivuga muri za ngingo ndavuga ingingo ya 30 iyo yanze kugabanya umushahara kumugabanyiriza umushahara ubwo nawe uca mu zindi nzira z'amategeko dore ko hari akurengera abahari n'ubundi abahari ingingo yoroheje yirengera umukoresha ni ugushyira umukozi muri shomaje muri suspension kugira iho ikwemerera neza n'umushyira muri suspension y'amezi atatu ikwemerera ko nibirangira uzamuye imperekeza arizo zakabaye zibaye makeya kurusha uko wayasesa ukazarirwa byinshi kuko n'undeshejeje umwishyura ibintu byinshi yati mwaramutse neza sinose ko hari ibigo byahagaritse abakozi ku minsi 90 bitewe n'ubukungu buke ariko batasheshe burundu amasezerano y'akazi iyo minsi 90 ntibazayihemberwa do babahagaritse iminsi 90 batasheshe amasezerano y'akazi iminsi 90 nishira ubwo bagendeye ku ngingo ya 21 y'itegeko iminsi 90 nishira ntibabagarure mu kazi uwo munsi bazasesa amasezerano umukoresha asabwa niba atabashubije mu kazi mu nyuma y'iminsi 90 asabwa kubahamagara akababarira ibyo bita imperekeza yego imperekeza zivuga mu ngingo ya 31 niba umuntu amaze hari hejuru y'amezi 12 kugeza ku myaka 5 azahabwa amezi 2 imerekeza n'ukundi kwezi kw'integuza na konje atigeze ahabwa arebe niba na RSSB baramwishyiriraga ubu abakozi benshi n'abagiye inama yo kujya kuri RSSB kureba ko amafaranga y'ubwiteganyirize mu mukoresha yari yatanze niba atarabatse hari igihe umukoresha akubwira ngo arakwishyura RSSB akatayishyura akayakata ntayajyane bibaho cyane no way barayakata na Rwanda ibintu ntibayishyure akayagumana akayakoresha ibindi bibaho cyane cyane turabibona none ubwo wazajyayo ugasanga ni input ugasanga ni input ugahita wandika letter officiel umwishyuza ugakopa umugenzi w'umurimo abenshi tubafasha kubyandika hari baruwa wandika yerekana amafaranga bakurimo nabo ugomba guha kopi ku ikubitiro umukoresha akabona ko ibintu byakomeye akaguhamagara akagukubarira akayashyiraho ku neza noneho hari n'abatirwa noneho hari n'abatirwa babara banayakata nese umuntu wabudahemerwa kuri konti akazagenda donc harabo bayaha makeya ay'umushahara akibageza ko amaherezo ya myaka yose utagize azayikwishyura ariko nibutse abantu ko ikibazo cyose kijyana n'umurimo umuntu akireka arama mu myaka 2 kereka iyo yanditse akabarwa akabibaza akicecekera imyaka 5 ishobora no gushira ubute nene narabivuze ndacyategereje ariko iyo ukeneye yuko wenda inyishyu yawe iza wandika mu gihe cy'imyaka 2 itari yashira kuko iyo ishize biba anire ushobora no kubona imyaka washize yashigaye umunsi umwe ukandika iyo ari umukoresha uti ndishyuza ibi niba amakonje yanjye ntafashe byose ukabishyiraho kugira ngo baguterero kashedere sibusiyo icyo kirahagije nababwiye ubushize ko ifite umukoresha ugira umusekereteri utinya babaho
Sobitera gatinya kuyakira ngo sinzakirira ngo bose yarambujije ujya ku gitifu akagari afite uburenganzira bw'utwara ibaruwa yawe ni inshingano za n'umuhesha w'inkiko utari umwuga yego gitifu yaba burya gitifu na convocation yayitwara gitifu akagari afite umushinga z'ibirimo ariko ari gitifu nawe usanga ziranye na n'umukoresha ari inshuti nawe ntayigeze banasangira icyo gihe wemera ukishyura nk'ibihumbi 10 ku muyisiye noneho uyisiye akayijyana akagenda akayitwara atayakira kandi kwa ngo nahasanze umusekereteri w'umukobwa w'ikinyara gutya yanga kubyakira akabiterokasha byo bihagije ukazajya mu nkiko uyitwaye bya biro burya nari inzigo bikomeye ariko ntago bikomeye cyane ni ukuvuga ngo rero y'amezi ye n'ubundi ntago abazayahabwamo amafaranga kene kuba bamwandikika karetire amezi ye ati andi atatu n'ubundi yuko bakirize itameze neza oya aya mezi atatu babahaye nizere ko banditsemo ko bitegwe n'ukuntu ibaruwa yanditse ko mukoresha wabwiye abakozi ngo muhagaze gusa umukozi ashobora kugenda akakwishyuza ngo amezi atarashize nyishyura yego ugomba kwandika ibaruwa imubwira ngo uhagaritswe kubera impamvu zo gukunda tekinike mu gihe kingana kugenda gutya byanashoboka gashyiraho ngo nshingiye ku ngingo iyi n'iyi ariko ubu turi mu gihugu aho ama iki bita itegeko rikurikizwa urabona leta y'u Rwanda ishimwa mu byerekeye gukurikiza amategeko cyane ni nayo mpamvu ubona abantu baze gusobanura ku mateleviziyo abayobozi abaribo bose kugira ngo abantu bagende bumva basobanukirwe uyu munsi wa none rero ntabwo tukiri mu rwego rwo guhugura umukozi ngo ugende ube wicaye hari itegeko rivuga ngo umukozi mukorana iyo ataje ku kazi ubundi yataje ku kazi ushobora kumwirukana umuriga ko yasibye akazi umukozi umubwiye ngo ugende wicare gusa nta nyandiko umuhaye uzi ko wa mukozi ngende we ntabyemera kugeza igihe uzanyandikira inyandiko kubera ko ufite uburenganzira w'umukozi wo ngo wasibye akazi twarakubuze mu kazi nkakwa kubisobanura nuvuga ngo warambwiye ngo sibe azakwitakana kandi hari abantu benshi bitakana abandi cyane tugomba rero gufasha abantu kuva mu rwego rw'ibintu babyitaga na roge bakava muri na roge kujya muri digitali ni kuvuga ngo njyewe bosi niba mbwiye ati ejo ntuzaze ku kazi ahubwo ejo nzazinduka azahansanga kubera ko nta letire yanyandikiye nta imeri nakiriye nabwira umusekirite ngo ntiwinjire uhite wandika ibara umubwira uti nyakubahwa nanditse mu kazi umusekirite muza kwinjira iyo bari ukajya kuri resebusiyote nagira ngo munsobanure niba mwahaye amabwiriza umusekirite yego yuko nagomba kuza mu kazi yuko nagomba kuza mu kazi iyo letire ikajya aho ngaho ubu ukicara niyo baruwa hari igihe atayisubiza kubera agasuzuguro hari abakoresha basuzugura cyane iyo bari ukazacugana nayo hashira ukwezi ukajya wishyuza uti mu ndashaka umushahara wanjye kuko ntabwo yakwirukanye ntiyarangiza ko guhagaritse noneho ushobora kugaruka bukeye bwawe uti naragarutse kongera kandi cyangwa kandika ibaruwa hashize nk'icyumwe uko ibaruwa uyitanze uyibarira iminsi irindwi yo kuyisubiza ibyo birazwi mu mategeko noneho ukavuga uti ndagarutse iminsi irindwi yaje ukandika indi baruwa akabyihorera ngo aragusuzuguye icyo gihe ubwo aba yiteguye kuzamuhagama mu nkiko nubwo ingingo ya 3 ivuga ngo umurimo ntiwakozwe ariko nawe ntago wari uzi wajaga mu kazi apuritora ripotinga ushobora no kumuhima ukageza ukicara kuri geto ariko waje ukaza bakakwangira kusinya ariko waje ya nuwa wowe ufite envie gukora ariko we ntakwemerera gukora kandi ntiyakwirukanye ntiyanaguhagaritse byanditse mu gushyiraho umuco rwose ikintu bita inyandiko ubu muri mining twari tumaze kujya ku rwego aho abakozi batangiye kumenya kwandika basaba uburenganzira bwabo ubundi ntibandikaga noneho kubera ko wenda kwandika muri style nziza y'amategeko isobanutse ituma niyo baruwa ishobora guherekeza yajya no mu rukiko bagasanga wari umweri mu kwandika ibyo wavuze ni inshingano za seneka zo guhamagara tukaza tukishyura amatike tukaza tukakwandikira amabaruwa meza ku izina ryawe ukayasoma ugasinya ufite kwandika za letters zidafite header zidafite amatariki zidafite signature oya zirimo n'umujinya iya ego n'uburakari nibyo nibyo niko kwandika ikirego cya divorce buriya ntabwo umuntu yakaba yakiyandikira divorce ashobora gushyiramo amagambo wagiye umubwira utashye bamweye mabi ugasambanisi niyo mpamvu bagira abantu inama ati nyabuna ushatse washaka undi muntu akakwandikira uriya muri mine twasanze naho ni mu gice cy'abantu bakunda gutukana najyaga mbwira abantu ngo ushaka kumenya aho abantu bavuga nabi ujya muri gare cyangwa ukajya muri mining ujya muri gare baratukana buri mwanya abantu batukana buri kanya buri kanya no mu isoko so rero ugasanga umuntu agiye kwandika ibaruwa nawe ameze nk'ushaka gutuka bosi kwihimura akaba bosi yakubwiye nabi aranagusuzugura gutesha agaciro yego turabona uti
ngwino tukwandikira ibaruwa utubabarire twebe twishyire muri contexte y'umuntu wanditse ibaruwa izasomwa n'undi muntu utazi ibyawe na boss kuko iyi ntagari direct kwa boss ugomba rero kwerekana ko uri umuntu w'ukinyabupfura utarananiranye kuko numubwira nawe umwishongoraho umwereka ko araba ari bibi cyane kuko hari aba boss baba bincakura niko nabivuga ushaka kuba yakubwira nabi muri mwenyine ku buryo ushaka kuba mukota n'ikintu ariko mwagira muri public akavuga ati ariko nyamara akakurata kandi yagutukiye mu biro bibaho cyane yirwago rero uwo nguwo iyo wanditse iyo letter irimo uburakari n'umujinya we ukabona yaje ari hambo you look stupid cyasa bigaragara nabi abakozi nabo batega imitego ba boss akabaza gutuka cyangwa akwishongoro cyangwa kubwira nawe muri ofisi nuba buri bose bakora reaction bikaba bamukubita mu rushye ugasanga ugiyanye nicyo yashaka cyane cyane nk'igitsina gore ku mugabo ego agaprovoka agaprovoka umuntu ku murongo wa telefone BTN allo hello mwaramutse urinde uherereye he urinde uherereye he Hello. Akingira ngo rero ntago tubashije kumvikana. Uyu ati mwarabutse mudusobanurira ikibazo kiri guterwa kiri gutegurwa cyo guhindura amasezerano y'akazi twari dufite kugira ngo bagabanye imishahara y'abakozi. Ese ntacyo itegeko ribivugaho ati mumbarize Jean Marie Vianney ikibazo nari nasobanuje. No kuvuga ngo hari abakoresha barimo guhindura amasezerano y'akazi ubu ngubu uyu munsi wa none ahanini nashingiye kugabanya umushahara umushahara w'umukozi n'umukoresha n'ubwumvikane niba aratangiye ahantu kuri 100,000 uyu munsi wa none umukoresha akongeza 20,000 mu by'ukuri urishima iyo bakongeje yego ntimunabinegosiye aha nigiye munabinegosiye atereka nkongeze wenda wibwiraga kugura nka 50,000 ariko none iyo bigeze mu kintu cyo kugabanya umushahara w'umukozi bisaba ko impande zombi zibyumvikanaho yego so umukoresha ashobora guhindura amasezerano ashaka kugabanyiriza umushahara mbere yuko yandika ya nyandiko yego yagombye kugutumiza mu kaganira ndashaka kuguha 80,000 uvuye ku 100,000 kubera ABCD yego urabyemera ati wenda katubikora amezi atatu nyuma y'atatu tuzasubira ku mushahara ko gutinya ko wanda byemera akondisiyo ke nimudukora amasezerano inyandiko nta nubwo ari amasezerano mu by'ukuri kuko ni nk'iletere gusa guhindura amasezerano ubwo harimo ibintu bivuze ibintu byinshi yego nta ibyo bita avena ni nk'iletere wanegisaho gusa yerekana uko byahindutse agaparti kamwe kahindutse mu masezerano kamwandikira uti wowe mukozi mwandikiye umenyesha ko guhera umunsi wa none ugiye kugihembwa amafaranga na mu gihe cy'amezi atatu yarangiye ugasubira ku mushahara wawe usanzwe waramukubyemeye wasubiza ibaruwa ubyemera yego cyangwa se ugasinya kuri ibaruwa hasi kuko mwari banje kubivugana rero biroroha abakoresha benshi kose bakora barabanza bakajya muri management meeting bo bakaganira ibyabo yewe batanahamagaye n'imwe z'abakozi ngo bababwire ikibazo gihari cyangwa bahagaye amasendika ugasangaza niba ari ngo nimusinye akenshi rero abanyarwanda dufite ikibazo gikomeye cyo gusinya ngo HR arampamagaye ngo gusinya agira gutya uyu ni umutwe w'ibaruwa yego agahita ahindukiza aho uri usinyire sinya hano bavuze ngo usinye ngo amasezerano yahindutse kubera ikibazo cy'ubwoba abantu barezwemo batanzwemo turimo kugenda duca kuko turimo turaca ubwoba mu kazi yego abakozi bagira ubwoba ntibakora burya arakubeshya ngo arimo arakora yaba udahari agahomiriza kwisinzira turashaka ikintu bita kuvanamo ubwoba kuvanamo icyo bita gapu gapuni ndabyita intera iri hagati y'umukozi n'umukoresha dukeneye ko abakozi batagiramo intera n'umukoresha bamera gutya bakisanzurana bakaba muri friendly climate ya klima mu buryo bwiza cyane bakabana so rero kubera ubwoba abantu bashyizwemo barumvira ngo naza sinyagasinya kandi ni uburenganzira bwo kuvuga ngo mureke mu mpiyo nyandiko njye kubanza nsome imitekerezeho ubundi umukoresha mu yabwiye ati genda usome numara gusoma umbwiye niba ubyemera uze cyangwa se umbwire ibyo duhindura amayako nasubiza rero umuvandimwe umbwira ko bitemewe guhita usinya ikintu cyo kuganyiza umushahara kuko nutagusinya harakurikiraho ibintu bibiri umukoresha arahitamo kugusesa amasezerano
byanze bikunze cyangwa se abanaritse jo no kuba tsagati umuntu wanze gusinyara bite yego ariko impamvu arabaretse nuko ari buze kubara ibyo azaguha aramutse agushesheje amasezerano ariko ni byiza ko amugurutse tubiganireho uretse ko gusa nyine tubwira abakozi uti rero niba ikigo cyatangiye kugwa mu kibazo cy'igihombo mureka hajye ibintu byo kuganira n'abakoresha turebe niba koko kugabanya umushahara byabaho aho kugira ngo umuntu agende ujye muri shoma y'amezi atatu nurangiza anagusezerere burya rwose ubuhomba ntabwo ari amafaranga baguha y'imbumbe y'amezi atatu nanone ntacyo akumarira mu by'ukuri ni ukuvuga ngo rero byanze bikunze habaho kumvikana k'umukoresha ndetse n'umukozi mu ihindura ry'amasezerano nkuko wabwanda wari ubivuze ni gakeya baduha ibintu ukabanza ukabisoma ukanashungura ukareba biri mu nyungu zawe biri mu nyungu ze hakaba n'igihe biba uri kuri ya contrat verbale nta kintu uri bibihindureho nta n'aya nama yabaye ugasanga ko habaho kenshi kurenganurwa kurengana k'umukozi hari ikibazo nongeye kwakira cy'umuntu ngira ngo ikigeze kukibaza ariko akeneye ko twigeze kukivugaho nyuma mu kwezi gushize ko natangira covid igitangira hari abantu batari bafite ntuza batari bakabonye za konje y'umwaka ya minsi 30 hari uburyo umuntu ashobora kwifata mu bice hari uburyo umuntu ashobora kwifatira icyarimwe ya minsi yo yose ariko noneho bo byabaye ngombwa ko bayifata covid igitangira kuko n'ubundi akazi kaba kari kabaye nk'agahagarara kuyifata nta kibazo cyari kirimo kuko ndavuga ati ni konje n'undi tuzuma turakora reka nyifatiremo gusa ikibazo nuko batazahembwa kwa kwezi niba undi konje y'umwaka nyifatira igihe nshakiye mu mwaka noneho mu kwa kane bakayiguha mu kwa kane barayiguhaye kuko harimo covid nta kibazo ariko noneho kwa kwezi ntuzaguhembwa ati kuko n'ubundi bigatse kuba tubahagaritse kuko nta mafaranga n'ubundi dufite yo kubahemba buriya konje urayibona tuyibara iminsi 18 yego ibyo bita jour ouvrable iminsi y'akazi niyo mpamvu ubona konje igenda ikafata nk'ukwezi kuko harimo iminsi ya weekend yego mu weekend ikitwa ikiruhuko gisanzwe kiriho ntikibarirwa mu minsi ya konje konje ni ukuvuga ngo iminsi abandi bari mu gukora njyewe si sinkora niyo mpamvu iyo muri konje hajemo konje y'igihugu umunsi wari kuzasubira ku kazi wongeraho umunsi umwe kuko hari umunsi abanyarwanda bose basibye gukora yego nawe icyo gihe byikwita noneho aho kujya gusubira mu kazi kwa mbere nzongeraho umunsi umwe abanyarwanda bose basibye gukora nanjye nabo nanjye nkuryemo kuko ni ku itegeko rivuga urugero rwa hafi niba nagombaga gufata konji tariki wenda 29 z'uku kwa gatandatu urabizi ko tariki ya mbere n'itariki ya kane z'uku kwa karindwi ari iminsi ya konji so nimba rero muri ya minsi ndafashanye 15 cyangwa 18 haguyemo itariki ya mbere n'itariki ya kane z'ukwezi kwa karindwi iyo minsi nzayongeraho niyo mpamvu umukozi wagishyize muri konji mu gihe cya covid ukamuha konje y'umwaka mu gihe abandi banyarwanda batakoraga we yarakoraga we yari muri konje ufite yarameze nk'ukora kuko ari muri konje niyo mpamvu uyimuhembera ufite iriya konje uzayimuhembera niyo interineti nibwo byo twari twashatse bundi bwo koroshya ikibazo niba abantu bahe konje kugira ngo covid nivamo baze bakore umufiririzo baguhe n'umusaruro umwaka urangire wenda ujye ubahushya bya bizamushya zizwi izindi zo mu itegeko rivuga ngo ibiruhuko by'ingoboka yego cyangwa by'uburwayi cyangwa se ubibarutse cyangwa uyibarutse ni kimwe n'abantu bari muri konje mu kiruhuko cyo kubyara yego ugasanga covid wahereye mu kwa kabiri kwa gatatu uri mu kiruhuko cyo kubyara ubwo urimo uragihemberwa yego kwa kane kuko ari amezi atatu kuko utahembye abakozi bose nawe wundi ntiwamuha amafaranga ubu turimo kubwira abakoresha ngo muyamuhe kuko yari ari mu kiruhuko cyo kubyara kandi icyo kiruhuko aragihemberwa mu yandi magambo nta mukozi usubikirwa amasezerano y'akazi iyo ari mu kiruhuko cyemewe n'amategeko nicyo bivuga biri mu itegeko ahangaha iyo umukozi uri muri konje y'ububyeyi yo kubyara covid ikaba yari kubisemo cya gihe abakozi bose ukabahagarika ntunabahembe yego cyangwa ukabashyiramo kutabahembe byitwa ko wabashyize muri shomaje tekinike nicyo bivuga yego wasuspanze wakoze suspension y'amasezerano btn hello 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 waramutse waramutse neza
Uri ndi uherereye he? Nitwa Louise ndi Nyamirambo. Yego Louise. Wamanye ya salo uko bagutima shit. Ndaze ndayiguha mukanye. To ravuga itegeko ravuga mu ngingo zire hangaho mu yateko ndavugaga. Ego. Uwo mukozi uri mu kiruhuko yemererwa n'amategeko. Ntasubikirwa amasezerano. Nta nubwo hagariko mu kazi. To nukuvuga ngo iyo ubikoze wishyura bimwe wishyura bimwe. Okay. Kwa kane utakumuhaye umwishyura. Akabyara muri Covid bwo hari ibindi tukirimo kurebaho by'amategeko ngirango nabyo tuzabigaruka kuko hari abantu benshi bagiye bavuga bati se nk'ubu ngubu ndafata iyo konje kwifata ko ndafata kuko ndayikwiriye ariko situasiyo ikigo kirimo nange iyo ndimo ntago nzikura niba ndi bwishyuza amafaranga cyangwa niba bari gushyiremo imiyaga kuko niba ubyeye ku tariki 25 Covid bamaze gukora lockdown ku tariki 21 z'ukwa gatatu kuko ntambara gufite n'ubundi kandi wemerewe iyo konje urayifata ariko ntago niba iyi muri za konje uzishyurwa cyangwa utazishyurwa binajyanye n'iki bijyanye no kutamenya amategeko n'ubundi arengera umukozi nahererekane uvuga ko ikintu turimo gushyira imbere cyane cyane ari ibiganiro buri kuno amategeko ateye wareba na leta za Covid n'igihombo byateje n'ibibazo no turabona amategeko tukamera nkaho tuyafite yego tushaka n'ibiganiro icyarimwe kugira ngo turebe niba koko umukoresha nica amategeko arabari ikibazo yego kumubwira ngo nayashyire mu bikorwa uko yakagenze bishobora kuba ikibazo cyane cyane tugendeye ku kintu bita umutungo wahungabanye kubera Covid ariko nanone ukiremwe umuntu uburenganzira bw'umukozi tutabwirengagije yego ariko tutibagije ko icyo bita ibiganiro rusange biteganywa n'amategeko nanone dukoramo umusaruro ukomeye cyane mu biganiro rusange umusaruro uva marije muvuga muti dukore iyo mukozi ibiganiro rusange mu gikuri havamo ikintu bita CBA collaboration bargaining agreement yego iyo ayo masezerano iyo nyandiko mufitanye mwumvikanye bishobora kuba twirengagije ibi tugiye kura kugeza mu kwa munani nyuma y'uko kwa munani abakozi tuzabaza mu 10% n'urugero yego abakozi bemeye kugabanya imishahara yabo kugira ngo bose azamuke ubundi rugero ntanze haba ingero nyinshi iyo mwakoze ibiganiro biba byanditse n'igihe muzabikorera n'icyo mwizeho n'icyo mutumvikanyeho n'icyo mwumvikanyeho mukabikorera inyandiko ayo masezerano aba yabaye itegeko hagati y'impande zombi noneho mu kwa munani byagera n'urugero nk'ako kundi twabuze ubushize twanegosiye imishahara y'abantu yego iyo hari ibigo twagiye tuzamurira abakozi imishahara ubu dufite inyandiko ku buryo iyo hari umukoresha yigeze guhinduka hazo ndavuga atari ibintu ntabwo mbyumva abakozi bajye bahimba gutyo abandi bate uretse hari inyandiko inyandiko y'abajyana mu nkiko sendika natwe dufitanye inyandiko ubwo bose yagiye ukabujuri mushyashya ubahiriza bino bintu yego so umwe mukuru inyandiko ikaba iranga impande zombi kugira ngo bigende neza izana barengere tukana ku musozo rero ubutumwa ni ubuhe waha abakozi ndetse n'abakoresha ubutumwa naha abakozi cyane cyane nukomeza kuvugana n'abahagarariye sendika mu bigo byabo tukaba twarabahuguye tubamesaje buri mwanya n'ubwo no kubwira abakozi ku kantu kose babona ari impinduka kadasanzwe bakaba bari kuvugana n'abahagarariye sendika mu kigo
ikindi kintu cya kabiri niba umukoresha asabwa kwegera abakozi bakaganira abereka uko ibintu bihagaze nibamwemerera abakozi ariko dusaba n'abakoresha ko ikintu cyose abona cyahinduka gishobora guhungabanya abakozi bari basanzwe babayeho cyane cyane ubwiretse imishahara cyane cyane ubwiretse amakonzi yabo niba uburenganzira bwose bw'ibanze nabubaga akaba ashobora gukorana ibiganiro nabo nabanza avugane n'abahagarariye abakozi aho ngaho mu kigo babanze bumvikane mesaje agiye guha abakozi muri rusange babanze babiganireho n'ibinaba ngombwa natwe tugende tumufashe turahari icyo tubereyeho tugende dufashe umukoresha kubanza gukora design gukora ifoto y'ibintu agiye kubwira abakozi yego kuko twibuke ko nk'ibyo wumvaga ejo bundi nk'ibyagatsibo iyo kandi n'ibisanzwe na leta y'u Rwanda niko isanzwe ikora mbere yuko ubwira abaturage message y'abaturage muri rusange ubanza kurebamo ibice byawe niyo mpamvu ubona leta ibanza guhamagara abantu b'inzego z'ibanze bakaganira ku kintu kugeza ubwo bazajya kukibwira abaturage wende ku munsi w'umuganda yego bivuga iki bivuga ko abana batabyumviye aho n'abumva batanyuzwe hari abandi bantu bari busigare bababwira ko ari byo babumvisha ko ari byo impamvu ari byo byahiswe mu wenda bya ariko bwiribaza kubwira abantu ikintu akaba umuntu n'umusigara udefend ibintu wavuze aho ngaho bivuga ngo ibyo bintu ntago babitekerejeho ntago bawabipanze ni impamvu rero abantu tugomba kubaha mu buryo bwabo ariko tukanategura ikibuga cyo kubaganirizamwo mu gihe umaze kubona ko nubaganiriza uri busige nta nduru isigaye aho ngaho inyuma yego hateye ibinyamakuru hateza WhatsApp umuturage arandika abaturage mu Rwanda bajijutse ni umunyarwanda wese yamenye gutanga amakuru y'ikimubabaje yego yego aragitanga ibisigaye abandi bireba bakajya ku Rwanda no kubona iyo iyo message no kusobanura twitter yabaye twitter ariko dukeneye ko ibyo bintu umuca nanone wo gutuma abantu bajya gutanga twitter ni gute wacika kubera ko banezejwe n'ibyo bakoreye nanone nibyo rero nibwo butuma twagatanze abantu bareba ukuntu tugarura umuco w'ibiganiro cyane abakozi n'abakoresha turimo kubyubaka kandi turabisaba turabishishikariza abakoresha cyane cyane ukeneye impinduka urabona hasigaye ukwezi kumwe ngo amezi atatu ashire abakozi washyizemo ishimaje bizagenda bite uyu munsi wa none urimo kubigenza ute abakozi batarimo kuza gukora ejo bashobora gusanga amabwiriza azaza azakomeza kugumisha abantu mu kazi mu rugo abandi bakajyayo urimo kubyitwara umute nk'umukoresha ufitanye umukozi n'amasezerano y'akazi do urimo urabiteganya ute ni gute twabigenza kugira ngo turebe tutabangamiye mu by'ukuri tutabangamiye business yawe nk'abakozi ariko nawe utatubangamiye twicisha inzara kandi twabikoreraga nk'abakoresha okay ngira ngo rero icyo ngicyo kirumvikanye ndagushimiye cyane ngira ngo nanone no ku cyumweru gitaha ku wa mbere tuba turi kumwe ahangaha aho mu dufitiye byinshi bigiye bitandukanye bijyanye n'amategeko ndetse n'amantuza n'amateka y'abakozi n'abakoresha so nimero ya telefone duto dusoza dukomeze n'ibindi biganiro bya BTN murakoze nimero yanjye ni 0788 084 43 ndasubiramo guti 0788 084 43 ni nimero yanjye ubwo abakozi bo mu bucukuzi bose bafite ikibazo baduhamagara cyukora n'abandi bose bakora mu bindi bigo iri tegeko mvuga ntago ari iby'ubucukuzi ni na benshi banakugana batari mu bucukuzi bwa gaciro yego hari abo turangira ayandi masendika hari n'abo ufasha ukabana birihutirwa bitewe n'ikibazo afite ubona n'iminsi asigaje noneho rero iri tegeko rigenga abakozi bose mu bigo byigenga mu Rwanda yes yeah. Urakoze cyane rero Jean Marie Vianney ngushimire cyane tuzongera mu cyumweru gitaha reka rero dutumikira ahangaha BTN Morning Live mbashimira mwebwe twabanye kuva mu gitondo kujya ku isaha ya saa tatu ndetse nanabararikira kurikira ibiganiro bya BTN TV bigiye bitandukanye urakoze cyane umunsi mwiza.